Turi kumwe na Riri turakwakira iki? Haleluya. Mwami ndakuririmba. Oh yeah, it's a gospel song now. Wase ndirimbo bita Haleluya njya ngo ni yambere so ya gospel. Eh cyane kabisa. Ni biki bikubiye muri make? Hakubiyemo ibintu byinshi cyane, hakubiyemo gushimira Imana, hakubiyemo kuyegera ndetse no gukomeza kubana nayo. Bivuze ngo ntuzongera kuririmba indirimbo izindi ndirimbo uretse gospel? Nzaziririmba ahubwo nuko habashize igihe kinini, ni ukuvuga igihe nahereye kugeza ubu ngubu nta ndirimbo ya gospel. Biba ari ikibazo tu, niyo mpamvu mba ngira ngo n'abafana banjye mbasangize ibyiza byose ndetse n'Imana nayo tuyishimiye kubera ko niyo idushoboza Mana. Twanagura wenda kunegaho n'imigambi utangiranye muri uyu mwaka mu magambo makeya. Mfite ibintu byinshi cyane, mfite ibintu byinshi cyane, umva n'indirimbo iraje, harabura ibindi bintu byinshi cyane byo guhereza abafana. Nyuma ya Haleluya ariko urumva irabanza ifate umujyi nyine. Nyuma yayo mfite ibindi bintu byinshi, mfite ibitaramo kuri Saint Valentin, mfite ibiki, mfite igitabo n'ikirekire cya Demir Dizinef. Kuri Saint Valentin urumva ni ibintu byinshi cyane, ariko nanone twasoza ugira icyo ubwira abakunzi bawe muri rusange? Icyo nabwira abakunzi banjye ni uko mbakunda kandi bakomeza bakurikire musaza, si bo bajya bagezaho utuntu twiza, ariko nanone bakomeza barebare ruya. Ariko nanone dushaka kwibaza imbaraga uzivanhererije mu by'ukuri, mu Rwanda hari abahanzi benshi ariko uhora on top, ni irihe banga, ni iki kibyishe nyuma? Bro, niyo mpamvu nakoze ino ndirimbo Haleluya, kubera yuko ntagari uko ndi mwiza ariko hari icyo Imana yampaye ngomba kuyishimira tu. Yego, nyine akenshi na kenshi tuba amasaha 24 dukora ariko turakomeye kubera yo. Twayisorezaho rero wenda udushyira mu mwuka w'Imana, tujya mu mwuka. Haleluya, mwami ndaguhimbaza. Haleluya, mwami ndakuririmba. Wow, thank you, Amina. Yes.